Ndakumva. Mbese byagenze bite katambuye ko bari bamwe baraza kumwe ntibambwire? Aravuze se bamwitabe? Yohereze. Mashongore. Amahoro. Umeze ute? Turaho. Ngaho reba kiriya gisa naho gifite iki? Iki cyitwa mitsingi muzehe. Ngaho gipfundure, gira vuba vuba kandi. Dore inyo ndakomanya imbari nka nyirakuru w'ihene. Inyota iba yateye muzehe. Ingeza aho intuza yageze intuza nagapfusha ajyana. Inyota iba yanze. So gira vuba. So wo gufasha yewe mwako njya mbona bagira bake. Reka ngufungure muzehe. Arega abakiriya ni abami. Buriya nkunda ibyihuta. Kandi bitinze birabora. Bo none ugira ikintu bita ikirahuri? Nico kirahari. Okay. Kizana. Twokibura. Cegeze hano. Noneho iki iyo cyuzuye kigura ngahe? Ngo ducuruze bice muzehe. Ngaho nsukira noneho muno urebe niba cuzuzwa n'iya 200 nangwa iya 50, ariko nkeneye iya 50. Ndirira vuba kandi ndi kwihuta yewe mwana, dore nsize zigiye ku mugezi, zigiye gushoka ku iriba. Ndihugira ntanguranwe nazo nazisizemo umwana udashoboye. Reka nkukubaza. Ariko nta nzoga tugira 50. Ngira vuba nyine wumbaza ariko wihuta. Ndi kukubwira ngo muno nta nzoga 50 tugira. So ntega amatwi. Ibiki? Upfunduje inzoga. Ngo nyine nayipfunduje nsukiramo iya 50. Iyi nzoga bayigura yose. Ese nturi buze we nturi bumusukiremo n'indi nk'iyo wa Ntaraza ashakiye. Arishuriye. Ese iyo mwana kibyo ntari nzi ko bibaho. Ngaho nsukiramo iya 50 basi. Yareka gukinara. So urakomeje. Surubwira ngo nayikamye inzoga. Oya mbwira niba ukomeje. Yewe naranguye. Mbwira niba ukomeje. Iyi nzoga arabayijana yose wareka kungora muze. Nta 50 rero yewe mwana. Wabonye he bacuruza iya 50? Ndagapfusha ajyarahana agashagazi. Oya mbwira ahantu wabonye basuka iyi nzoga bakayikuramo iya 50. Ntabwo njya impaka n'abana, ahubwo ngiye kuyinywera kwa mwana wahara hepfo aho nsanzwe nyine. Aho baragwa nk'iyi. Nta kibazo emva nta kibazo. Ahubwo ujeyo ariko iyi wayinyoye. Ntabwo wese ko ntafite ayo urukunsaba. Igura 50 yose se basi. Woreka gukina muze. Akira. Nta nzoga tugira 50. Akira nkwishure ngiyi 50. Woreka gukina. Woreka gukina ibyo biceri byawe ukabijana. Yewe mwakusuzugura. Mva mubwire. Iyi nzoga ni igihumbi. Ndagapfusha kizi koga. Aya makuta, aya mafaranga utaye basi. Izo ni inzo yo kugaruka. Nturora. Kugaruka. Ariko ntabwo woreka kungora muze. Ntabwo uba ubona kuri umwana kuri nje ku buryo wantera amafaranga yewe mwana. Fata. Nishuri inzoga unjugunyira amafaranga. Fata umugisha uboneke. Icyo nkubwira. Ariko ko no kwakurira ba bana banje bakagukosora yewe mwana. Mfite abana b'intarumikwa. Simbyitayeho. Icyo nshaka n'amafaranga yanjye. Nshaka n'amafaranga yanjye. Woreka guteta. Nsukiramo inzoga ya 50 nyimwe. Inzoga urayijana yose. Niba inzoga uyijana yose urayijana. Imwe mukacukwamo. Ko naho uja. Ko naho kuvuga ntibyumvikana yewe mwana. Reka ngusobanurire ntuje. Dore n'umusaza twumvikane nkaho imbuto. Woreka nkakubwira. Woreka ko kora inciyemo. Woreka nkakubwira. Umva nkubwire. Iyi nzoga ni 1000 ntituyigurisha mw'imigwe. None nkora iki? Uyinywa yose ukishura 1000. Ngira icyo ngukorera ndagapfusha nshaka n'amafaranga yanjye. Okay. Noneho rero niba ari amafaranga ushaka ahubwo reka ngutume kuri wa muhungu wanje yaguhe. Ariko so muhungu ajate. Sinabura yo kwishura. Ihisi nshaka ko muhungu nshaka amafaranga. Kana rukeza mfizi n'imbabazi na izo nka zikamwa. Ariko zikora rutwagana yonyine yonyishurira akabaro cyumweru shana nanga ukwezi. Umva nkubwire rero. Rutwagana yonyine yonyishurira. Sinkeneye ubwoya bw'inka muri kabari. Sinkeneye n'amahembe yazo. Icyo nshaka n'amafaranga. Uwo nyishura ukagenda. Niba ari n'inka noyiguhanda agapfusha kiziko. Nta nka yawe nkeneye muze. Nsukiramo inzoga. Nta nka yawe nkeneye. Nyishura. Ndayigusukira. Sagize ndayigusukira ariko uranyishura ndakagoka. Ni 50 ndi buguhe ntabwo nyarenze. Ewe icyo utazi ni iki? Ahingarabira neza nka mata ya rukandi. Uraryoha. Ewe uronyishura pe. Ndayanywa. Nayisuka nabi ubanesha n'umutwe. Ahingararyoha wampaye inka. Cyo koze ukama neza yewe mwana, nubwo wabanje kumbwira nabi. Nyishura, nakubonye ufite amatatizo ye muze. Uranyishura. So reka nkabanza nanywa yewe mwa. So ubu nkwishure ntaranywa. Akira ngiyi 50 yawe. 50 nari mu rusengero rugutanga ibya 10. Bati nakubwiye ko nigeze nja no gusenga ntuye barangarurira kandi ntuye 50. Aho ni mu rusengero. Barangaruje bangarurira. Aho ni mu rusengero, aho ni mu kabari. Ariko woreka guteta ushaje. Se nkora iki kugira basi unywe? Nta mafaranga mfite. Ariko muze mva nkubwire. Ngaho mbwira icyo wifuza sigaye. Urakora amabote. Yabuna mu ntabara. Womfasha. Kurama ariko gacwa. Kurama reka nyikuremo neza wa mwana utamvuna. Reba. Kurama ariko. Reka nyikuremo. Kuramo. Ndagenda nikirenge ariko. Kuramo muze, kuramo. Oya reka nyiguhe w'inyaka kabando kanje yewe mwana. Kuramo nyine. Mwishuri. Umpesheje agaciro gake. Umpesha agaciro. Ugiye gutuma ngenda nahiye. Umpesha agaciro. Ubu uri kubona utagiye gutuma genda ahubwo sohoka. Oya reka nze ngende. Sohoka ugenze kamwe ngiye kwangurira imbwa. Sohoka se. Mwese n'iyi nzoga ndi kunywa ndayijana. Wayishuye. Oya singuhaye ijana uri bungaruze sha. Iri vide ryose amafaranga. Uyirangaruza 50. Ivide uragishura. Ntajya uragishura. Yizane yose nyine ndakugarurira. Ngaho nyine. Ngarurire 50. Iriya bote imwe yagura inzoga igura n'inuza. None se niyo urayinyaka yewe mwana. Tuyikuramo. Uzikushira isoni. Sinshira isoni. Ahubwo nawe mwashize Rukeza mfizi yongomboza nubwo noja muri gereza. Ariko ntunsuzugure ndagapfusha. Sinagambiriye kugufunga rero muzehe. Oya ntabwo. Winsuzugura be nawe ukazongera. Sohoka ugende nkugangurira imbwa n'akaguru kamwe. Sohoka undusha imbaraga ariko nturusha. Ntugubwe nabi. Woteta urakagubwaho. Kicwe n'ikitakubasha. Agundi.